Mu kiganiro runana cy'uyu munsi twabateguriye ntibampimye bagasanga ntwite kandi wowe wabihakanaga. Basanze utwite. None se uransezeraho ngo bigende bite? Nyine nanjye nibyo nakubajije urashaka ko bigenda bite? Njye sinsubira iwacu. Turashize ngo iki? Sinahinguka imbere ya musaza wanjye Feliciane na mukuru wanjye Benita mfitiye inda. None se urashaka kujyayo? Niho ugomba kumpa igisubizo cy'icyo kibazo. Use niba udashaka gutaha iwanyu namenye ushaka kujyayo koko muti. Ubutumwa bugezweho ku bufatanye bw'Urunana Development Communication na Intrahealth International binyujwe muri gahunda y'ingobyi activity ku nkunga ya USAID. Mutesi arashyize amenya ukuri ku by'amaze iminsi yikanga ko yaba atwite. Hagati aho kwa Filipo mu ngamba zo kwita ku mirire y'umuryango wabo ku buryo burambye. N'Urunana. Uzi ko nari nyebeho Ganza ari we? Hari mu mugongo ndamuhetse. Nari ngize ngo nanone wamusize wenyine. Oya sinabyongera rwose. Nari ngize ikibazo ngira ngo yaba yongeye kujya kwivuruguta mu mwanda. Oya sinakwemera ko byongera kumubaho Fili. Nje hano mu gikoni gutegura amafunguro mu gitondo ndamuheka. Ahubwo mpereza rimwe muri ayo magi umuzaniye ndimutogosereze uwo muhondo bari warya muri iki gitondo n'igikoma. Erakada ahubwo subiza amerwe mu isaho. Ngwiki? Handi nyine najyaga nyagurira sanze yashize. Ubu nta magi uzanye? Ntayo rwose. Mana yanjye. Ariko humura rwose ndaza gusubirayo nimugoroba hari ubwo nza gusanga bazanye andi. Ntabwo tugomba kudohoka ku ntego yacu ko mu mafunguro ya buri munsi atagomba kuburamo ibikomoka ku matungo. Ndashaka ko umwana wanjye atabura intungamubiri z'ibikomoka ku matungo nk'uko babitwigishije. Erega nawe nuko. Wiki kuri umugore utwite. We nk'umugore utwite Rena Ganza mugomba kujya mufata indyo yuzuye iringa ibikomoka ku matungo kugira ngo mugire ubuzima bwiza. Yego rwose. Ahubwo se bude. Karame. Wamugani ndabona ibi byose byo guhora tujya kugura amagi hari igihe dushobora no kugera igihe tukanayabura. None tubigenze dute? Uragira ngo ibyo gushaka kurya ibikomoka ku matungo tubihagarike? Reka. Icyo gihe amasomo y'umujyanama rwose yaba yarapfuye ubusa. Ahubwo nagize igitekerezo cyo kwiyororera inkoko zacu. Tukajya turya amagi y'inkoko twiyororeye, sibyo byiza? Inkoko hano mu rugo? Tuziyororere rwose. Reka tuzaduke mu bibazo bibiri. Ikibazo cy'amagi n'ikibazo cy'inyama. Ko numva nashaka ko tworora inkoko Fili. Kubera iki bude? Nanga umwanda wazo rwose. Uragira ngo umwana wanjye azarya amatotori yazo koko? Oya sheri, tugomba kwita ku isuku kandi tukita no ku mirire yawe n'iyo umwana wacu. Asi, ubuse kwera iki kinkuba? Ndakumva mute? Ariko pete, nk'ubu by'ubu nkora ni ibiki koko? Nakugize nese kandi. Nk'ubu ko twari twumvikanye ko muri iki gitondo duhura hano ku gasante tukajya ku kigo nderabuzima kubera icyo utaje none nkaba ndi no kuguhamagara ukankupa koko. Iriga ndahari mute? Reka kunyinisha se nyine. Urahari se urahari iki? Hasi mamazi yesa yose ngutegereje ngo tugende nkaba nakubuze. Urahari se ubwo urihe uretse kumbeshya gusa? Yaba yarisha hano hafi yawe mute? Ndakwiyamye reka gukomeza kumbeshya cyangwa ngene nisubirire mu rugo. Gusa ndumva wanze ko tujya ku kigo nderabuzima ngo nipimishe. Ibyo ari byo byose umenye ko waneye inda. Ariko wacishije make mute? Sikubwiye ko ndi hano hafi yawe nishe. Hafi ariko ko nakureba waje nkakubona ubundi. Nishe hano yewe. Akusukura cyangwa ngo abantu bose batubone twurira moto twese tugiye. Ibyo ushaka? Oya. Kahorero tuzi. None se ubwo waje tukagenda. Umva, wifata akamoto uhita ugenda naho ndahita mfata kandi ngukurikire ubwo turahurirayo. Pete ndabyanze sinshaka gukomeza kumbeshya niba wanze kuza mbwira nisubirire mu rugo. Ako kucyutemera ko ndi hano hafi yawe nishe ndi kukureba. Sinshaka kwigaragaza reka. Urandeba utambeshye koko? Umva nkubwira uko wambaye. Ngaho mbwira. Ndakubona uhagaze iruhande rw'icyo giti cyumye wambaye ijipo itukura n'agapira k'umweru wambaye n'agatambaro mu ijosi gatukura. Nibyo koko urandeba Pete? Ngaho ngwino tugende rero. Ese wanze kugenda mbere ngo nze ngukurikiye? Erega nta mafaranga y'umumotari mfite. Wowe genda nutsimbura naho ndahita mfata akamoto nze ngukurikiye sibyo? Ubwo se ugize ikibazo mu nzira nge nagezeho umumotari namwishyura gute? Patrick! Karame. Ese ubundi uri? Narinjye mu bwiherero bose.
nizere ko ukarabye intoki ariko nyuma yo kuva mu bwiherero. Oya nta kibazo, ntabwo ninagiye kwituma bikomeye. Ariko se Patiri, urumva watari umwanda? Uko ugiye mu bwiherero icyo wakora cyose ugomba gukaraba intoki. Ntacyo reka nkarabe boss. None se boss, mwari muje gufata amafaranga twakoreye? Ariko narinje no kureba kuri sawe yanjye ko ingamba dusabwa gushyira mu bikorwa mu rwego rwo kwirinda COVID-19 niba koko ukomeza kubikurikiza Patiri. Boss, zirubahirizwa kabisa. Kandagira ukora bihoramo amazi meza n'isabune ku ruhande. Ntuyireba se? Rwose. Abakiriya bacu mbere yuko binjira ngo tubahe serivisi babanza gukaraba intoki. Cyo ni byiza Patiri. Imashini zacu duzisukuza umuti wabugenewe. Nanjye agapfukamunwa rwose nitwibanire. Mbese ayiwe. Wa iki Patiri? Umutu yanjye ndayibuze. Mana yanjye we, ndi ntware moto kuko yari paritse hariya. Simbonye Bushomba ari uyirenganyera? Ngwiki? Ni Bushomba yitwaye rwose. Mpingutse mbona nawe arenga hariya rwose ayitwaye. Mana yanjye we, buriya ibi ni ibiki Bushomba akoze koko? Ntabwo wari uyimuhaye se Patiri? Komeruka muri iyi minsi umwigisha. Reka. Sinshobora kurekera moto Bushomba ngo yitware tutari kumwe. Ntiyari yayimenya neza. Reka rero agere hariya hirya barayigongesheje. Tekereza n'ukuri. Ariko humura ntacyo yitwara. Buriya rero nawe yari yashatse kwirira umunyenga. Wasanga amaze kwiyizera mureke. Oya ntibishobokanye. Bushomba ashobora kumpirikira moto. Ahubwo boss. Nyihanganira gato mukurikira dahirika moto y'abandi. Ahubwo Imana ifashe nsange nta cyabaye. Yega nizere ko wanyihanganiye kugutinza Budensiya. Nta kibazo ariko ko nasanze uhuze se. Nari ndimo kugaburira amatungo nazihaga ubwatsi ngo zirare ziburya ariko nyine kubera akaguru kadashinga neza ngenda gahoro nkururuka nuko. Yewe ihangane nanjye nategereje rwose. Ndahugutse ariko ubu noneho ni amahoro mu rugo se Budensiya? Yego ni amahoro mama Nizeyima. Ko mutugendereye muri uyu mugoroba se? Herega buriya na mu gitondo nanyuze hano. Yese? Nahaciye nsanga wagiye. Mbese? Mbajije niba Kantengwa hari umwana ambwira ko nawe yajyanye Bugingo ku ishuri. Wasanze twagiye twese da. Ariko disi Imana ishimwe ubwo ka Bugingo mwagatangije ishuri. Twagashyize mu rugo mbonezamikurire y'abana bato. Nukuri mwarakoze wagize neza pe. Ubwo rero nabonye ntababonye ndavuga ntereka nze kugaruka kubareba. Niko kugaruka ubu rero. Nubwo se ko numva ngize impungenge Budensiya? Nashakaga Kantengwa. Kantengwa? Kahore kwiko babinkutse. Kuba waje kutureba mu gitondo no muri uyu mugoroba ukabugarutse se ubwo. Aho Kantengwa ntiyasize abibye. Oya reka da. Cyangwa hari ikintu yaba yarasize yangije? Ntiwasanga ari cyo wamwirukaniye? Oya humura Nyiramari. Kantengwa ni umwere rwose. None kuri kumubaririza cyane? Nta kindi nje kumushakira, nashaka kumubaza niba yumva gishaka gukora akazi. Yewe nibura agatima kagize agahenge. Urashaka ko agaruka kugukorera se Budensiya? None se ko wumva ko hari ibyo mwapfuye ubwo mwakongera kumuha akazi gute? Ikibazo twari dufitanye cyararangiye. Bwari uburangare busanzwe kandi udukosa nk'utwo ntitwaburerega. Nashaka ko agaruka gukora niba kibishaka. Ko wumva ngo mwapfuye ko umwana yari amatotori y'inyoni se ubazabigenza ate kugira ngo inyoni zitongera kunyanyagiza amatotori ku mbuga koko? Iby'inyoni se wabyirinda ute koko? Icyangombwa ni ukugerageza gusukura aho mutuye. Ikindi kandi akaba hafi y'umwana akamucungira hafi. Iyo myanda yose agahora ayikuraho umwana arererwa. Ibyo birumvikana. Namubona nkamuvugisha se? Yewe ntaho hari sinzi aho agiye kureba mugenzi we. Ye baba we. Ubu se ndamubona nte koko mana yanjye? Buriya ndaza kumukubwirira. Ubwo niyumva agomba kugaruka azaza kubwire. Muraba mukoze rwose. Nkeneye ko agaruka kuko ndakomerewe. Ubimusabire. Oya ndamubwira. Mute, ngaho rero ubwo uramuke. Ngo iki? Uramuke. Urumva bishoboka pete? Kuramuka se? Ubwo se uransezeraho ngo bigende bite? Cyore, wowe se uragira ngo bigende bite? Nituvuye ku kigo nderabuzima hanze y'Inyarurembo. Yego tuvuye.
ntibampimye bagasanga ntwite kandi wowe wabihakanaga. basanze utwite. None se uransezeraho ngo bigende bite? Nyine nanjye nibyo nakubajije urashaka ko bigenda bite? Njye sinsubira iwacu. Turashize ngo iki? Sinahinguka imbere ya musaza wanjye Felicien na mukuru wanjye Benita mfitiye inda. None se urashaka kujyayo? Niho ugomba kumpa igisubizo cy'icyo kibazo. Ese niba udashaka gutaha iwanyu ntamenya ushaka kujyayo koko mute? Pete, ibyo wakoze urabizi. Ubu rero niwo ugomba kumbwira aho kujya. Ngo iki? Nakubwiye ko nashobora gusubira mu rugo iwacu. Ubwo rero niwo ugomba gufata umwanzuro. Akugwaritse kungura koko mute? Ubwo urumva njye ari njye ufite igisubizo cy'icyo kibazo cyawe koko? Mbese ko numva ubyita ikibazo cyanjye aho kukigira icyawe Pete? Icyanjye se gute? Nyamara nari narabikubwiye wanga kunyumva. Ibikize? Waneye inda. Ikibazo ni icyacu twembi. Ako nawe reka gukomeza kunshinja mute? Nagushinze sa rundi waneye inda atari wowe. Fata umwanzuro waho ngomba gutaha cyangwa ikindi ngomba gukora. Nkora iki Pete? Mute nanjye sinyizi rwose. Wese urajya ngo nkora iki? Obama murandeba mwambonye? Papa ndakwemeye pe. Ni ukuri Bushambe yajyaga ambwira ngo ashobora gutwara moto nkamuhakanya. Ukamuhakanya nyine? None se akawa urana n'ubyiboneye se? Papa uramu munyenga. Nanjye papa. Twese arawuduhada. Akabanza we nanga kompinga. Ubu nizeye noneho ko nubona ntwaye n'imodoka rwose bitazagutangaza. Ahubwo mbwira Busho. Iki? N'abandi baturage bine hangahe Nyarurembo bazi kuzi gutwara moto. Barabizi nyine. Ubu se sinje mu muhanda hangahe rwose abantu bose bandi bagakoma amashyi. Uzi ko namenye no gupepera n'waye moto kawa. Papa waduhaye umunyenga ariko. Nadutware twese. Mwe muravuga ngo nimba imenyenga mwe murabaza mutari mwurira ahubwo ni mwurire. Mbisa kere mbisa nicire imbere wawe. Yewe ni mwurire rwose. Sanange mwicara ariko sinjye wahagutanze. Ahubwo se ko muhicaye hose murabona ko ngiye na shoferi twicara he mwabana. Umva namwe murabona ko bitashoboka. Ntago mwese mwakwicara rwose ngo mbatware. Gusa numva byashoboka. Papa rero ubwo ngiye banzu njyana abangabo basize. Nanjye aranjyana rero. Okay. Reka noneho mbere cyo kuntu ngiye kubigenza. Ni muri cyo mbanze ntware nyuko. Hanyuma mwe nze kubatwara nyuma sibyo? Ni nabwo muryo umunyenga rwose. Ngaho rero ni mwururuke ngewe nurire. Vokere. Kankwa. Wagiye? Ego mana. Icara rwose icara wowe. Reka ariko mbanze nurire. Icara rwose. Ngezeho ngaho se tugende. Ibyo wowe bindekere gusa nzi icyo nkora. Ndaje gutware rwose. Kwitakaze. Kankwa wafashe wakomeje. Ko mbona itaka. Ibyo ntabwo ari ibyawe tugende wowe gusa. Niba wafashe mbwira wafashe? Nafashe. Fata ukomeze mama. Nafata akomeze cyangwa ize kumunaga. Ayiwe, sibwo ubwira bwa Bushombe bumukozeho. Mutese we wamaze kumenya ko atwita akaba adashaka gutaha iwabo arerekezayo. Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana muyitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri Radio 10 kuwa gatatu no kuwa gatanu saa 11:15 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico Urunana Official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo kuri Radio 10. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho butaha. Urunana.